Hello my people, nk'uko mubibona turi mu murenge wa Muhima, mu kagari ka Tetero, mu mudugudu w'Indamutsa. Tukaba duhuye n'umugabo witwa Hakizimana, n'umugabo ufite impano zitandukanye. Aka kanya tukaba tugiye kuganira nawe, akaba agiye kutwereka zimwe mu mpano afite. Reka tumwegere atangire atwibwira. Hakizimana, bimeze bite? Ibintu ni uburyohe kabisa. Okay, watangira wibwira neza abantu badukurikiye. Njyewe nkora imikino itandukanye cyane, urumva, ariko iyi ni impano yanjye mfite. Ibintu nkora ntabwo niba sinica, impano yanjye ni gushimisha abantu bakishimira mu dukino dushimije bya danger. Okay, reka utubwire, hari abantu bafata ibi bintu mukora cyangwa se imikino yanyu, nk'uko wahoze utubwira, bakaba bafata nk'abantu bakoresha imbaraga za sekibi cyangwa se bakoresha indi myuka mibi. Iki wababwira wowe kuri iyi mikino yanyu mukora? Oya, ino mikino ni umutabizi musaba kutabimenya, ariko agiye kubimenya akabyiga yabimenya. Ni ibi nta bya sekibi birimo. Ukaba rero udufitiye imikino ugiye kutwereka. Ese ariyo mikino ugiye kutwereka? Amaye nka data, reba ino ntebe nicayeho, reba ukuntu ingana. Sifite amaguru ane, ndayifata akaguru kamwe kajya hano inagane mu kirere. Uru rwembo rureba, urareba, ndarurya nshira ifu y'umweru. Urashaka ko ndimira? Ikizima ni ugufata kumbaza. Yesa, ndarurya ngewe ndimire urubure burundu. Ese iyo mikino dufite icyizere yuko koko nta kibazo turi bugire genda barikora neza? Ndarusweza nyine urugwembe, ndarututse, ndarurya ndimire urubure. Nindangiza mfite n'amazi, ndajya nkabwira ngo meneka, hagarara, ahagarare. Ese iyi mikino ubundi, iyi mpano wayiyumvishemo kuva ryari cyangwa se yatangiye ryari? Njye natangiye kubyiga mfite imyaka 3 n'igice. Warabyize? No mfite imyaka 53 aribyo nikorera. Ugiye gutangira noneho sasa utwereka iki muri aka kanya wakwereka abantu badukurikiye? Ngiye kubanza kubereka kurya urwembe, negeka amazi nicaye kuri ino ntebe ndashyira. Nyuma yaho ndafata ino ntebe nyishyire ko ziragarara. None ugiye guhera ku ki nyine muri ibyo byose? Ugiye guhera ku rwembe. Reka rero dukurikire ino mukino agiye kutwereka, akaba agiye kurya urwembe. Ngira ngo mukurikire mutubwire. Nanjye ni ibintu mbona biteye ubwoba, ariko reka ndebe koko ko bishoboka. Ntabwo ndugarura, ngarumira burundu. Okay. Twagiye, action! Urwembe dore nguru, urwembe dore nguru, murarureba, murarureba, ni kururya rumire mu rubure. Kora like, kora like, kora share, kora comment. Iyanjye nawe, 65 TV. Iyanjye nawe. Kota she, kora share. Uyu muntu urabona ko ateye ubwoba. Warubize neza ubu ngubu burundu warumize. Akaba yarumize mbese nta kibazo na kimwe ufite mu kanwa kawe kugeza ubu ngubu? Iyo mva niyo rwaca mu miseto ni ubushake bwanjye, ntabwo ari ubushake bwawe. Amba undi mukino ugiye kuza runo. Mbese ubwo wereka tubone tubivune kuri icyo ngicyo warumize byarangiye neza. Ibintu uko bitangaje, ndabona yuko uyu muntu rero ateye ubwoba. Ikindi kintu ugiye kutwereka ni iki? Ngiye gutegeka amazi, ngiye kubwira amazi ngo meneka, agahagarara. Amazi. Okay, ngaho bitwereke turebe, nta kibazo. 65 TV. Iyanjye nawe. Dukore subscribe. Ibintu murabona ko biteye ubwoba kabisa. Urabona ko amazi yasutse mu gacupa. Iyanjye Yego, kuzuza. nawe. Yego, uragiye yategeka ngo ahagarare, iyo yaje koko. Nziza kudasijejweho. Kora like, kora like, kora share, kora comment. Urashaka muhungu wanjye? Aka gapfuniko rero gatoboye, amazi niyo aranyura. Yego. Ngiye gupfundikira, ndapfundikira, uri kubireba, amazi yanjye ndagutetse ntumeneke. Iki se? Ibi se bibaho? Ongera umeneke. Fato hano, fato hano. Niyo yabwire nawe. Mazimeneka, hagarara, meneka. Hagarara abaye. Kiboneke. Uragaragara. Okay, noneho ukaba ugiye kutubwira ikintu cya gatatu. Icya gatatu ugiye kudukora ni ikintu. Nshaka no gukora imikino, njyewe wenda basusurutsa, nanjye nize gususurutsa. Yego. Iyi ngofero rero ngiye kuyishyira ku zibagabare, njye nyiririmbire: unachukua, unaweka, yiyambika nicaye hano, nyuma mpite none bijya kuzihagarara. Twagiye. Twagiye. Action, twagiye. Source to Fire TV. Ni nawe. Uburozi burari. Dukore subscribe. Okay, akandi kantu ugiye kutwereka ni akahe? Yani rero nuko mbikorera original. Arabitinzinda. Ni nawe. Unachukua, unaweka wa tena, yani rero Uri kubikurikirana. Kora like, kora like. Hano ari n'akaguru kamwe cyahaye hano. Shyira aho ushaka wowe, aho ushaka washyira, nta kibazo. Fire TV. Shyira aho ushaka. Ni nawe. Akaguru kamwe. Kuzuru ufate video kuzuru yavafu kuzuru. Uretse mani. Kuzuru. Kora share. Wageze. Aho wahageze. Wageze Spiderman. Ambao buraki. Arabura bungahe yavafu amateke uri kundeba. Wowe ariko hano ngiye guhita mwigana ukuntu wabyutse, uriya mwigana wawe aba ari agakino ka nyuma k'agakomedi. Nta kibazo. Ijya hino. Ubwo yahogoye noneho. Okay, rero nk'uko mubibona, akaba ari umuntu uri kutwereka imikino igiye itandukanye. Ibi bintu ntabwo nari nzi ko bibaho, ariko ngira ngo namwe uko mutangaye nanjye niko nangaye. Nkaba ngira ngo wenda twegere abantu tube twababaza uti ibi bintu babibonye gute? Ese iyi mikino nk'iyi ngiyi mutubwire. Reka tubaze uno muntu ugatangira kutwibwira, watangira wibwira abakurikiye Sosifaya TV. Yo, wana bahita Cashmani, abanzi Muranzi bahita Cashmani, abanzi Muranzi. Uko mbonye uyu musaza, mbonye ari umuntu wa danger, umuntu ufata inzembe akazihekenya, agashyira intebe ku zuba, ibintu biri hatari cyane, ibintu bya danger. Uko nyine nabibona, imagine, ntabwo nta bushobozi mfite wo kuzimenya, ariko njye byantangaje. Ariko se ko abantu bashobora kwibaza yuko ashobora kuba akorana n'imyuka mibi, wowe ubifata gute ku giti cyawe? Njye siko mbibona, ngiye mvuga ko ryari nk'impano yatuma avuga ko yarazize, abyize mu ishuri, ahubwo sinzi anandangiriye ishuri ahantu ushobora kuba riba, wenda atubwira ishuri rimwe natwe tukajya kwiga tukibijyanye na magie. Wowe ukaba wumva nta mpungenge wumva se ufite yuko ibintu ko byaba akorana n'imyuka mibi? Mbese ko nta myuka mibi ngiye mbona? Hari igihe myuka mibi rwose ngiye mbona, nta na mikeya. Ngewe uko mbibona, nta myuka ngiye mibi ngiye mbona. Ngiye mbona ko ari nk'impano, ari nka tayi yiwe. Niba bwaye ngo amazi umuntu acike, araceceka, nawe ati ngo nameneke, akamere, cyangwa se ngo nahagarare, wamukora ati nahagarare. None se wowe twabajije wa ari uburyo wenda washyiraho kwigisha bano bantu ino mikino cyangwa n'umwihariko wawe? Ibi ni ibintu byoroshye cyane, wanyegereye nakwigisha, kuko n'ubundi ntabwo napfa nka gicucu uruganzu. Ntabwo unyegereye ukambwira ati mugisha utuntu nk'utwo ngutwo. Nk'ubu ngubu we niza ya telefone yawe, aka ni agakino ka telefone. Iyi telefone imeze gutya kandi ikongera ikaba nzima. None se biriya byo ubikora gute? Ni tekinike nyine, ni ibintu biri mu bwonko bwanjye. Ariko wanyegereye ukanyegera ukanyongorera. Umuntu aguhaye ikintu kitari telefone, nacyo wakivuna nka Cyane. Okay, reka dukoreshe aka gakoresho, noneho turebe yuko koko uri bubashe kubikora. Akasi ngaho. Ni nawe. Abana rero. Ariko bayita hushu. Bayita hushu. Iyo ngiyo ni hushu. Iyi ni indi hushu, iyo ni indi hushu, iyo ni indi hushu. Iyo ni hushu. Okay. Iri rero ni indi dodo. Okay, tukaba none nagira ngo baze niyo mikino niyo yonyine ufite, nta yindi? Imikino myinshi cyane, ntabwo nayibara ngo nyirangize, kuko n'umwarimu. N'umwarimu mu ishuri yigisha umunyeshuri, urumva, hari ibyo amwigisha, hari ibyo atamwigisha. None se umuntu aramutse agushaka kugira ngo umushimishe muri ino mikino yawe, nta handi hantu yakubona se? Ufite telefone cyangwa Urumva, wanshatse ntabwo wambura njye. None yagukura he? We, njye ntabwo wambura, ko nawe ubwawe umpaye nomero za telefone ntabwo wambura. Ukambwira ati ni ku cyumweru cy'ejo bundi cyangwa n'ejo cyangwa n'ejo bundi, ntaguhamagara tukavugana. Tukavugana. Okay, urakoze cyane. Reka tugushimire rero ku mwanya wawe no kubwo ibintu byiza utweretse. Buriya wenda nitugukenera n'ubutaha turiza ariko tuzakubona, sibyo? Bakura nk'injangwe noneho. Okay, reka tugushimire rero, urakoze cyane ku mwanya wawe kandi ukomeze ugire ibihe byiza, sibyo? Okay, reka rero tubashimire mwese twabanye. Nk'uko nabibabwiye, twari turi kumwe n'uyu muturage twahuye, twaba arimo kutwereka imwe mu mikino igiye itandukanye, arimo atwereka aho yakusanyije yuko ashobora kumera urwembe kandi ukabona yuko nta kintu abaye, aho afata intebe akaba yayishyira ku zuru kandi iyo ntebe ukabona ntabwo iguye, ndetse n'indi mikino myinshi cyane yagiye atwereka. Nk'uko nabibabwiye, aha ngaha turi ni mu murenge wa Muhima, mu kagari ka Tetero, mu mudugudu w'Indamutsa. As usual, my name is Sosti Fire. Don't say in charge.